She mama we ngo muramufashe? Twamufashe bamujyanye ku murenge. Mumufatiye mu gasantere ka hehe? Ubwo twari tumaze kubyana nyina amaze kumukabura nanjye maze kurya. Noneho Gizara F ari wabanje kugenda mbere. Mbona aragarutse. Arambwira ati ati waretse nkaza mu rugo. Ubwo mutije telefone aho kugira ngo ahamagare unaniwe akandakanda igihe gitangira guhaguruka abafashi barari bakuje ankubise mu mutwe. Yego. Ndabasuhuje bakunzi budushya Kingdom, tuzindukiye mu karere ka Nyamagabe ni mu ntara y'Amajyepfo mu murenge wa Kamegeri mu kagari ka Kizi mu mudugudu wa Gakomeye aharaye habaye ubwicanyi ukabije, ubwicanyi butangaje aho umuhungu yishe nyina amuziza ko yanze kazanira umugore mu nzu se na nyina babanamo. Tuhasanze abantu benshi tugiye gutangira tuganira nabo. Wowe cyawe no gukora subscribe kudushya Kingdom ukajyubana natwe. Mbere yanyu kuri kamera muri kubona umusore, uwo musore ni umwe mu barokotse uwo muhungu wishe umubyeyi we, agiye kutubwira ukuntu yumvishe iyo nkuru. Mu ijoro ko kuwa gatanu saa 7:15 yego umuhungu w'uno mubyeyi yaraje arakomanga. Yego. akomangira iwabo ngo nibaze ko bamufashe ngo umugore we agiye kubyara. Yego. Ngari kunda ngo bamujyane kwa muganga cyangwa mu kimwe kamumufasha. Noneho ngewe kuko ndi umutwarasibo wa hano. Yego. Yaje kurangira aje arankomangira arambwira ati wacu banze kunyingurira. Ngewe ngwino nyingurire. Ngwino unkomangira unyingurire ubamamagarire banyingurire cyangwa se mu kimwe ni unize telefone bahamagare kuko umugore wanjye agiye kubyara kandi nawe ndisize ku rugo. Yego. Nuko anira telefone ngo yihamagarire iwabo cyangwa se mu kimwe ngo nze mukomangiye nk'umuyobozi wa hano. Yego. Ubwo mutije telefone aho kugira ngo ahamagare unaniwe akandakanda igihe gitangira guhaguruka abafashi barari bakuje ankubise mu mutwe. Yego. Bukeye bwaho yaraje atubwira ngo ibi ni ibyabanje, ati ibi ni ibyo ruzi, ati mubabarire na telefone yanjye yari yajyanye arayisubiza. Yego. Ubwo muhungu abaho ngaho. Ubwo rero ku makuru yandi y'ibyabaye ejo ukiraho hari icyo mwaba mupfana uriya muhungu? turagipfana kuko ni mubyara wanjye. Mubyara wawe. Uraho neza mugabo? Muraho. Makuru yanyu meza, komeze kwihangana, twagize ibyago ni ibya twese ariko nta kundi. Uyu mukecuru witavye Imana aracyari muri iyi nzu cyangwa yagiye kwa muganga? Ubu baraye bamujyanye kwa muganga. Kubiye bitaro bya Kigeme. Bamujyanye ku bitaro bya Kigeme. Urupfu rwe mwarumenye ryari? Urupfu rwe twarumenye mu masaa 12. Yego. Hagati ya saa 12 na saa 11. Uyu mugabo wishe mama we yamwishe akoresheje isuka ndetse akoresheje amasuka abiri ayamuhonda mu mutwe arawujajanga koko. Kuri kamera muri kubona papa we agiye kutubwira ukuntu yabonye bino bintu, dore ko ari we muntu wahageze mbere agasanga umugore we cyangwa se umukecuru babanaga ari ku muryango ariho bamutsinze. Tugiye kuganira n'uyu musaza nawe atubwire ukuntu byari bimeze. Nyewe nagiye mu itsinda. Ubwo twari tumaze kubyana nyina amaze kumukabura nanjye maze kurya. Noneho Gizara F ari wabanje kugenda mbere. Mbona aragarutse. Arambwira ati waretse nkaza mu rugo. Ntabwo waza mu rugo, umugore wawe ari iwanyu, ari wabo.
wowe jyaho utuba ati nugira ubufasha nibundaboneka uzabuhabwa, nk'uko yazaga akarya saa sita, nyina yaramaze kumugaburira, nanjye tugiye mu itsinda amaze guhinga arahiriyeho namuhaye 8. Aragaruka arambwira ati se waretse nkajya nibera hano, ati tukabana. Umugore wawe amaze kujya iwabo, narakubakiye, ufite umugore, ndatekereza ku mutima n'abagore 2 babana mu nzu imwe. Ngo noneho genda, umugore ari kunda ni nkuru, ubufasha niba ari ugutinya yuko yenda yajya kwa muganga akabura amafaranga, ati tugomba kuzagufasha nk'uko ibibazo byose twabifatanyaga, ati n'ibindi tuzagumye tubifatanye. Ubwo aragenda, ubwo nanjye nsigara hano n'umugore. Ariko nkaba nayo maze kubwira umugore, niko amaze kuvuga ko umugore ari iwabo, hanyuma akabambwira ko ashaka kuba hano, ati mwemerere, atoya tubimwemerere, ati nagenda pe aho yashakiye umugore. Ubwo noneho rero ubwo mpita ati muhakanire, ubwo mpita muhakanire, kuko icyo nakoraga cyose twabanzaga kukijyaho inama. Noneho nagiye mu itsinda, musanga hari ikiza haruguru y'amashuri, hari ahantu bapima ikigage, usanga arimo aranywa. Ko ndihitira ndagenda mu itsinda ritangira saa 8, nanga ko nkererwa. Ubwo kuva mu itsinda rero twaraje, igihe mvuye mu itsinda ngeze kuri rugo ruri hariya kuri abati iri ngiri, imvura birakuye, ndeba kuza biranyobera, ndeba nari buhagere, imvura yari imeze nabi cyane, yaragwaga cyane n'imivu itemba, mbona ikubye rwose ntayigera hano. Ubwo mpita umugabo twari tuvanye mu itsinda w'umunsi w'umuhanda hariya, duhita twiruka twese n'abahari hakurya, duhita tujya kugamayo. Ubwo imvura ihitiye, umugore hari umuntu yagurije amafaranga, bimwe njye kureba ko yamwatse, njye kumugura amasaka ku karambi. Kuko twe twahingutse turabivugana, kuko yari yampaye amafaranga njyana mu itsinda ryanjye. Ubwo noneho nje, ubwo ndaza nyine imvura yise tuje, ndaza ndakingura, nkinguye umuntu uko aryamye hano, ngirane maze gukingura ngirane siriko ndakebutse n'amazi yanjye, mbona mu mutwe amaraso yavuye, ariko nabanje kure n'ibiyatiri. Ubwo noneho nongera ndakinga, mvuze ntibanyiciye umuntu. Umuntu twabonanye ni umugore uri aho hepfo, aho hari hakinze, no hepfo nta bantu bari bahari. Ubwo muhawe niwe wahise asohoka. Nuko asohotse, ntibamwishe, ati barangije bamwishe. Atariko umuhungu wawe azamutse mw'imvura, ati kereka niba ari umwishe. Ubwo rero tukaba tutahumekanaga neza, bitewe n'uko yashakaga kugira ngo tubane mu inzu naranze. Bose baraza basanga uko bimeze, umuntu yakubiswe, ndareba n'ubuyobozi n'abaturage, basanga umuntu yamukubisa amafuni, ariko naketse ko rwabanje kugigana, yenda akamukubita bagakiranira ku isuka ya mbere, yabona amunaniye akamuvuna akaboko kugira ngo akunde amushobora, aribwo yenda yaba yarafashe iya kabiri. Noneho yamukubita kuko ari n'umukecuru, agahita yikubita hasi,
noneho agahita amuhonda agahita anamukeka, yahinduye n'isuka aramukeka. Mwabonye ko yari yajanjaguye hano mu matwi ya uwo mugabo witwa Ndagijimana Ildefonse akimara kwica ababyeyi yahise abura. Irondo ryaraye rikora akazi kose ngo rimuhige ariko kumubona biranga. Gusa ubwo twari turi hano turi kuganira n'aba bari ahangaha twagiye kubona tubona telefone iraduhamagaye maze batumenyesha ko bamaze kumufatira mu gasantere ko mu Ikamiro rwose ngo ariko kidegembyamo nta kibazo yifitiye. Uwo muntu wishe mama we ngo muramufashe? Twamufashe bamujyanye ku murenge. Mumufatiye mu gasantere ka hehe? Hano mu Ikamiro. Ari kwidegembya aho ngaho cyari yari yihishe? Yarimo agenda nyine, urabona ko ari nk'umuntu wabuze amahoro. Yego. Ariko tumuha abadaso baramujyanye. N'abaturage ubwabo bamwifatiye kabisa? Nitwe tumufashe nk'abaturage. Yego, ni ukuri murakoze. Sawa. Banyarwanda, ni ukuri ntabwo byoroshye umwana kwica nyina wamubyaye, ntabwo biba byoroshye. Amakuru nk'aya ngaya hari umuyoboro mushyashya twakoze tuzajya tuyanyuzaho witwa Rwanda Story Hub. Gukora subscribe kuri uwo muyoboro u Rwanda rwose uzaba urufite mu biganza byawe. Comment ya mbere iriho link irahita ikugeza kuri iyo YouTube channel maze ukore subscribe niba koko unkunda by'ukuri. Tujye tubana gatanu ku kandi ndabakunda. Nitwe Eric Radu, nibyo byabaye muri Nyamagabe.